bakunzi bacu bakunzi bahembura TV turongeye turabashuhuje ngiye ubasuhuza ni Jeremy haguma kubaho turabashimiye cyane ko mukomeje gukurikira Hembura TV aho muherere mu mpande z'igihugu cyacu mu majyaruguru mu majyepfo mu rasira z'uburengerazuba ndetse na hano mu mujyi wa Kigali dukorera ushobora kuba uri hanze y'u Rwanda nawe tuguhaye ikaze reka tubabwire ngo uyu munsi tubafitiye umutumirwa wambaza ngo umutumirwa ninde tugiye kuganira kuki uyu munsi tugiye guhindura topic ho gatoya tugiye kwakira umutumirwa w'umukomedie usetsa wambaza ngo ninde izina ryerekane kuri hishura mukanyara ritubwira turagushimiye kuri kumwe natwe kandi ntabwo nshidikanya ko mukanyuje kugiye kwishima reka nkwibutse gukanda subscribe ndetse no kukazogera kugira ngo ibiganiro tubagezaho mujye muhita mubibona kwa kanya turaje twakira umutumirwa wacu bakunzi ba Hembura TV naho mukanya abamuye n'umunyamakuru wa TV Hembura ni ahuye n'uwitwa Jean Paul Jacques pour comédien haba ngiye kumbiganira mu bikoko byose nzi nagiye mpimba ndi umwana muto cyane mfite imyaka hagati ya 12 na 13 iyi TV Hembura rero nkaba nyihitangiriye kuri aka kantu kavuga ngo dutangiriye kuri TV Hembura tugakomereza ku kintu bita ku kinyobwa nigeze gukorera burarirwa imyaka myiza cyane myinshi cyane n'uruganda rwiza cyane mu binyobwa nakunze kunywa bya burarirwa ni Coca-Cola tukaba dukomereje ku kintu bita zingaro burya ikinyobwa kigendana n'icyo kurya zingaro komsa atari ni yo brushete gusa re banane gitoki komsa ubunyobwa tugakomereza ku kintu bita ziranyo ni mureba trois sarkondo inyombya inyamansa bya busubuye amajwi atandukanye inyombya inyamansa dukomereje ku kintu bita lokoke za busubuye hari ifite ibanga ryihariye hari n'idafite ibanga ryihariye mbese muri bwumve itandukanyirizo ryazo ako kantu ngira ngo mujya mukumva kuri iyo sake yakuze cyane ibika gatatu inkoko burya ntuzumve kwibika rimwe cyangwa kabiri ishwe ni gatatu buri kintu kigiye gitandukanye n'ikindi dukomereje kuri ya yindi noneho ritandukanyirizo ryazo uri buyumve nka TV Hembura gatatu bikabirangije noneho ibyo bikajya ku ruhande tugakomereza kuki ku nkoko kazi iteteza rusaki treta ngiyo ubwira yidamye tugakomereza ku kintu bita iki ipusi yo mu nzu niyo hanze ntabwo ari kimwe iyo ni TV Hembura turi gukorera ubuhanga kugira ngo itwamamaze hino no hakurya kandi si ibintu dutoragura hano hasi ni ibintu burya uba warahimbye cyane kandi
muri tra yanjye nyankunda kuvuga ngo impano mbi no kwica no kweba no kuroga noneho ngiye rero ipusiyo mu nzu niyo hanze ntabwo ari kimwe amajwi aratandukanye nayo iyo niyo mu nzu hanyuma icyo hanze cyarutura cyo hanze hakurya habwa amajwi aramo tugakomereza ku kintu bita pigeon inuma y'ingore n'ingabo ziri gutereta ngira ngo wayumvise si ibyo nkubeshya ubwo zanyumvise zegeye hino iyo irimo kuvuga turimo kumva buriya ni ingore n'ingabo iryo jwi ngewe wakunze kubyigana buri komedi zanjye ikintu kigiye gitandukanye n'ikindi iriya ni ingore noneho iyo uri bwumve cyangwa se utari nayumve urayinyumvaho wadusubiriramo iryo jwi ry'ingore iyo ni ingore hanyuma iyi ngabo rero wumva ijwi ryayo ubwo yaba ari ingabo igenda iyegera isatira ku matabi noneho rero turacyakomeza kuri tv hembura nkaba ndi paul shak ngiyo yangore iraje ngiye hano hejuru iriya ni ingore turimo kubona noneho iyo yumvishwa ijwi ryawe igira ngo uri ikigabo cyayo urabona ko yaje wayibonye ko iri kugenda ndimo ndayibona rwose ngiyo yaje rwose urabona ko naziganye urayibona irimo iragenda yigira no hafi rwose bakunzi bacu sinzi niba murimo kuyibona ariko ngiyi hano hafi yacu rwose yamwumvisha ijwi rye urabona ko iri kugenda ikatagura uduti ishobora kuba iri nk'ahantu igiye kubaka urabona ko yasirikiriye cyane reka dukomeze none n'ikiganiro cyacu turacyakomeje urabona ko yasaze nayisaje neza pe urabona yasirikiriye yabuze wabibonye iraza hirya ngira ngo ibisetsa rero ni nka biriya muba mureba ngira ngo abahanga hirya hino bagomba kureba ko tv hembura iba igenda imbarika ibintu by'ubuhanga cyane nibyo rwose noneho turakomeje ntabwo byarangiye dukomereje ku kintu bita dendo ijwi rya dendo dukomereje ku kintu bita urabona ko imana yisanishije yashye bayitegereze babone ko nayisajije zaje nushaka kuyegereza yaje iri hafi ariko iragiye cyane kurebe yaje tuyibereke neza uburyo yiga bagiye babona ko ndi umuhanga ushobora guhamagara ibikoko byose ibisimba uburyo uyihamagara igahita iza reka dukomeze kandi paul jacques turacyakomeza ubwo noneho
ngira ngo TV Hembura muranyumva turakumva neza biracyaza icyo bita dendo twayikuyeho tugiye gukurikizaho ikintu bita isamaki iri mu mazi isamaki iri mu mazi burya se nayo iravuga oya kuvuga kwayo ugiye kukona nka TV Hembura aha urakoze cyane yes ngira ngo nicyo mugirira amaso kandi amaso abereyeho kugira ngo ashushoze buri kintu cyose n'uko bivuga kwacyo no kuvuga kwacyo dukomereje ku busamake ngira ngo mukunze kuyibona abantu ba TV Hembura ngiyi iri mu mazi ngira ngo nuko ndiko kuvuga kwayo ibinywa inakubita amababa yayo kwa kundi biracyakomeza dukomereje ku kintu bita imbata igishuhe ngira ngo kwa kundi kivuruguta mu mazi ngira ngo muba mubireba nka TV Hembura ngiyo yego ushushoze neza okay yego kuba rwivuruguta mu byondo uraruza ingurube buriye yego ubwo kiramise yego TV Hembura rero biracyakomeza yego dukomereje ku kintu bita za le chevre ihene yasusurutse nishwe na baride harabanza iki harabanza yarashweho n'izuba igira ngo Iyo ni yasusurutse noneho yishwe n'imbeho ngiyo iraje ibyo bikajya ku ruhande tugakomereza ku kintu bita umusambi umusambi yeshi mwarayitunze nka TV Hembura n'abandi bayobozi benshi cyane bagiye bayitunga abari ba Rwanda Form abandi bose mbese bagiye banayisubiza muri za parike ngira ngo kuko ibikoko nka biriya iyo bitunze bitari mu buryo nyabwo bisubira ahacyo yego nguyu rero umusamburaje TV Hembura uranyumva yego rwose munyumve jene pour Jacques nisobanuye yego kuba wivuga noneho tugakomereza ku kintu bita udushwe turi mu magi nyine zituraga sakabakazi viziye ishaka kuzirya ngizo noneho sakabaka ngiriya mu giti cy'itabi yazi viziye noneho TV Hembura dukomereje ku kintu bita agahinja kavutse umunsi ko kuri Noheli ngako ukumve neza TV Hembura kabakavutse umunsi abari gato ariko nk'urukuru turwe tucishe muri make ngo ruba rurira ryo ubwo aba yahogoye noneho TV Hembura dukomereje ku kintu bita imbwa zo mu Kiyovu zahaze n'izashonje ntabwo ari kimwe yego abanje iyo kwanza yahaze hakurikireho zimwe z'abambara boda boda zashonje ntabwo amajwi aramwe urumva ko ari hano noneho
yatandukanye izo rya giye yahaze ni yashonje ugiye kuryumva yego ubwo noneho tugakomereza ku kintu bita akajwi kurukwavu iyo bagakanze kajwi igira kagira ngo noneho ikindi kigiye gukurikiraho tuyekurikizaho kwa kundi ubona inzoka igenda yizinga komsa kikizinga komsa noneho mu kujya kukurya igiye kukudoma igira ngo nuko ibimeze noneho TV hembola tukomereje ku kintu bita cyakosho ingurube bari gupima rushe wumva ijwi ryayo yego benshi bagiye banyibazaho ati ubwo buhanga waraburozwe warabwize cyangwa ni impano ni ibintu nagiye nihimbira ndi iwacu mu mashyamba uretse ko ntabura kubwira TV hembola ko ubuhanga ndabuze ngira ngo beshe muri bimwe n'amwe mu ntabwo ari amarozi cyangwa abadayimoni babigukoresha oya mu izina rya Yesu ni ibintu nihimbiye ndumara muto cyane ako reka mbaze ubundi usengera he ngewe kuva kera natangira gusenga nabanje gusengera muri Eglise Methodiste ndo mwana cyangugu ariko ubu ngubu nyine dini nyaryo personnel ADPR ubusengera muri ADPR none rero uraza kudusengera rero yengewe nta kibazo urakoze ha komeza kabisa n'akarimbo kari bugewe urakoze cyane ntabwo ari byo gusa kuko urya iyo wafashwe na TV hembura ntabwo wayisendeka ngo ugire utwubitse cyangwa ntuburi buturye ugomba gufasha abantu guhembuka kudukina n'amahanga akakumva urakoze cyane akumva ko u Rwanda rufite ubuhanga mu bantu barwo yego noneho rero tugiye gukomereza ku kintu iki nakubwiye navuze akajwi k'urukwavu twakavuyeho tugiye gukomereza ku kintu bita cyakosho nicyo nakubwiye rero tugiye twagezeho ingurube urumva ziba ziri mu biraro zaba zirwaye bajya kuzitera inshinge dogita zikagenda noneho rero nka TV hembura nayifashe na ijwi ryayo yego izina ryayo yego dukomereje ku kintu bita ego ndi umuntu ariko hari ibinyamaswa byariye nge wenda nakomeje kujya nzongwa n'inzara rimwe na rimwe burya nkari ku munsi noneho aho na korone ingiye yaziye ariko aba nifurije kugira ngo mumenyeshe abashinzwe TV hembura ko bazajya bavuganira n'abaguyemo kugira ngo bajye babona umwuka wo guhumeka bahembuke iyo ufite ubuhanga nka TV hembura numvise ko ari hembura kuko ntabwo tuzagagara oya ntibishoboka ntabwo tuzagagara ihari ntabwo uzabura iyo sukari ntuzabura n'ako gacari wenda ntibibaho rwose TV hembura ihari oya nicyo mubereyeho yes mubereyeho kugira ngo mujye mwumva aho abahanga turi burya iyo wifuriza ikiza cyawe u Rwanda aho u Rwanda wavukiyemo kandi ukaba ufite abayobozi bakuyobora neza ntabwo wabura kuryama ntiwabura kurya ngo nawe niko bimeze kandi haragahoraho bazi na Perezida Kagame ndamukunda cyane n'umuryango we wose iyo njya kurangiza mvuga noneho rero ubwo turakomere harakaba Perezida wa Repubulika Paul Kagame bazina ndamukunda cyane nubwo ntaramubona imbona nkubone ariko nkaba mwifurije abayobora twese naho atugendera hose mu mahanga ko aba yagiye kudushakira imibereho ubuzima bwiza yego rwose imana imurinde corona imana imurindire umuryango we wose imurindire abuzukuru be bose nanjye ndi umugabo ufite abana batatu n'umugore
nabana batatu abahungu batatu n'abakobwa babiri ariko ntabwo byabaye gubushobozi nyine ko nari gukomeza ku mu by'ubuhanga bwanjye kuko iyi corona yagiye ituvangira abenshi ntabwo dufitiye akazi ngo twabone isukari cyangwa iki ariko niyemeje ko mbibwiye TV hembura izaduhembura mama nkubwije ukuri yari umunyarwanda papa ngo yari umuzungu w'umudage ni ku izina mbyumva ngo yari papa ariko nakuze par chance kuko imana iyo yaremye umuntu imenya n'ukuntu igomba kumurema akazarinda abaho akarinda agera mu busaze bwe nabo kuze mbona mama papa ntabwo muzi no kwihangana nta na rimwe wigeze umumenyaho ntabwo muzi ariko nkaba mvuka hariya icyangugu mu gatare niho navukiye nzi Kigali muri 83 aho hanyuma ndagira ngo tubwire urumwe ufite impano zo kwigana inyamaswa zitandukanye iriya mpano wayigiye he byakujemo gute burya ibyo sinabitindaho cyane hari trayo y'umuntu hari impano y'umuntu impano mfite ntabwo ifite buri wese ariko buri wese agiye ayigira akajya yigirira roho nziza yo gusetsa yego atagize umutima w'uburofa w'ubugome cyangwa ngo agira ibindi yatikuramo ibyo biba bihagije kwibutse mwebwe mudukurikiye bakunzi bacu abahanga bavuga ko guseka ari kimwe mu bituma umuntu ashobora kumara igihe kirekire nanaje nkajya nkina izi komedi zanjye aho amareception yabaye za la Paris za bambino zikiriho na ba Miss ngira ngo Miss wa mbere nigeze kubakinira bantumiye ba masheke ya Senkani Mire ngiye bambino la Paris nako ndakina naho ubwo barantumira bari badatumiranye na bakanyombya ariko ubwo ngiyewe nkina buri muntu yakinaga ize ubwe buhanga bwe mpakinye naho bampa sheke ya Senkani Mire ubwo hari kera rero izi corona zitaraziramo n'ibiki byose ariko ubu ngubu kugeza ubu ubuhanga bwanjye bumeze nk'ubwaryamye ntacyo bukingezaho cyane nk'uko mbere byari bimeze wenda nabonaga dukeya nka vemiri nkabona tarani Senkanizo ariko ubu ngubu byaraveteye hari n'igihe ushobora kubwirirwa nka burara niyo fanta igura Senkisa cyangwa se igura Sisa nkayibura cyangwa se wenda nkabura n'icyo gikombe cy'inshyushyu ubwo rero urumva nibyo ngomba kubwiraho kuri TV hembura kugira ngo nitwiteho iduhembure kandi ikomeze ibikorwa byayo nk'uko yabitangiye murakoze murakoze cyane bakunzi bacu bakunzi ba Hembura TV turabashimiye ko mwabanye natwe reka nkwibutse gukanda subscribe ndetse no kukazogera kugira ngo ibiganiro tubagezaho mujye muhita mubibona ako kanya Imana iguhe umugisha